ikaze mu biganiro byacu hano kuri Panda TV Rwanda. Ibiganiro byacu nakagaruka, tuje kuvuga kuki rero, tuje kuvuga ku mavubi. Amavubi yacu afite umukino ku munsi wejo, umunsi wejo ku isaha ya saa cyenda zaba zitana mu mitwe ikipe y'igihugu Amavubi n'ikipe ya Super Eagles, ikipe y'igihugu ya Nigeria zizaba zitana mu mitwe. Ese niba uri hafi rwose, icyo twagusaba ni ukuza kureba ikipe y'igihugu Amavubi, cyane cyane izaba kare. Noneho ntago ari za matche za ninjoro, n'abantu bari mu ntara bashobora kuza kureba matche y'Amavubi batitwaje ko ngo ni muri none ko ari imibyizi, nuko ari iminsi y'imibyizi. Ubaye ufite umwanya, ubaye nta kazi kakuzitira rwose, wanyaruka cyane cyane ko itike nubwo ari amafaranga, ariko muri regira hahandi hasanzwe amafaranga ni make. Rwose ntago ari amafaranga menshi yakubuza kureba ikipe y'igihugu Amavubi, ikipe y'abanyarwanda bose, ya yindi itazamo ngo njyewe mfaniyi. Twese tuyihuriramo ikipe y'igihugu Amavubi, rwose twese uko tungana, abanyagihugu, abanyarwanda, twese tuyihuriraho. Ndumva rwose ikipe ntago byatubuza rwose kuyifana, ntago icyo waba uri gukora cyose, ndumva ikipe ntago byakubuza kuza kuyifana rwose. Icyo nicyo twagenda tuvuga tuti ikipe rwose ko bisa kose abanyarwanda bari hafi, abanyarwanda bagifite urukundo rwa ekipe, ni karibu rwose baze bafane ikipe y'igihugu Amavubi. Turaza kugaruka kandi ese Rayon Sports bihagaze bite. Rayon Sports nayo ikipe ya rubanda nyamwinshi, ikipe ya rubanda rugari, inyumba rubanda nyamwinshi, bihagaze bite ikipe ya Rayon Sports. Abayobozi abari gukora rwose ni mbarwa. Urebye kuri match yabaye ejo bundi ku munsi wo kwa gatandatu Inyanza imyaka 125 Nyanza ibaye gicumbi, ni match rwose yabaga yamukura na Rayon Sports, ya kipe zatsindanye Rayon Sports itsinda iyi mukura ibitego 2-1. Ariko ujyanye n'ubuyobozi wapi, Jean Fidèle ntawe, namenye Patrick ntawe, hari Adrien umunyamafaranga, hari na Robin Ngabo, abo nibo bayobozi twavuga ko bahageze. Ese ikipe izabiyande penda twengeyeho na Jean Claude nawe yarahabaye, ariko abayobozi ntago bari bahagije. Buriya ibintu bitarimo president ntibibemo umunyamabanga we SG byari ikibazo gikomeye cyane. Rero abo ntabagaragaye, ukibaza se ibyo bavuze ko batazongera kwiyamamaza noneho byarangiye nuko manda yabitararangira bakaba batakikora, ibyo babyibaza nabyo, manda nibitararangira abantu ntago bari gukora? Ibyo nibyo abantu benshi bari kwibabaza bakavuga ati aba bagabo kubera iki noneho, kubera iki batari gukora? Ibyo nabyo abantu benshi bari kubyibaza, kubera iki aba bagabo batari gukora? Ikipe ya Rayon Sports rwose ni ibibazo bikomeye, nibyo tugiye kuganiraho tukabyitsaho umwanya. Ariko tunababwira ko hari umufana wa Rayon Sports witwa Malaika ufite ibibazo by'uburwayi, ararwaye hano rwose. Waba ufite mutima wa kimuntu cyangwa se ubufasha, yanamufasha rwose akagira icyo amufasha, yaba ari kumusura aharwariye rwose byaba ari byiza cyane. Gusa nibyo tujye kugenda tuganiraho mu makuru yacu, hari na byinshi biri kuvugwa. Ese hano ku isi ya siporo bimeze bite? Ese wowe ninde muntu wumva watumira kuri match y'Amavubi? Hari akantu ka trendinze mukanya rwose kuri social medias karanshimisha cyane, numva ko nakantu keza. Ese ninde muntu we utakibona ku kibuga wanatumira? Ese ninde waha ubutumire kuri ikipe kuri match izaba ejo bundi, izaba ejo plutôt, kuri match izaba ejo? Ese ninde kuri wowe, ninde wo gutumirwa kuri iyi match? Reka numere Claude, reka numere batanu, reka numere Bruce Melody,
Ibyo ni byo Claude yagendaga avuga ati abantu bakeneye vitamine y'amaso ku kibuga. Ese wowe niko ubibona? Hari abantu bajya ku kibuga hari ibindi bibajyanye. Ese uba wumva wajyanwa n'iki kuri stade? Ibyo tugiye kuza tubiganireho cyane hano kuri Panda TV Rwanda. Narababwiye ngo nta makuru namwe azajya ducika hano, amakuru yose tugomba kuyazana hano update za nkuru zirukanka, za nkuru zihuta hano kuri Panda TV Rwanda uzajya uzihasanga. Tuje kuvuga kuri Rayon Sports ntago bimeze neza. Tuvuze ko bimeze neza byaba ari mu kibuga. Ese Haruna Niyonzima aragiye, Haruna Niyonzima asesha amasezerano nta n'ukweza kiniyereyo. Ibyo ngibyo urabyumva ute? Ese abandi nta mpungenge abari umufite yuko abandi nabo bashobora kugenda? Icyo nge nababwira nuko hari abari yo rwose ushobora kubona bandi cyangwa se abandi bakinnyi bashobora kugenda muri Rayon Sports. Bitewe n'iki? Bitewe nuko ubuyobozi bubaye butari gukora n'abakinnyi kuba stable se cyangwa se kuba bari gukora byagorana. Umuyobozi abaye atari gukora, ese umukinnyi we urumva yakora? Umukinnyi we waje kuyihahiramo nta n'urukundo ayifitiye, nta n'icyo ayikuramo kindi ari ukuru rukundo rwo gukina, numva akamuhereza amafaranga ari vase of vase, ari icyo baguha nawe ugakina. Uwo mukinnyi atari kubona ubuyobozi urumva azakina? Wenda da uyu munsi bavuga ko babahemba ku itariki 8, mishahara ntago turumva ibirarane kuko tariki 8 yageze ejo. Wenda abakinnyi barayabonye cyangwa se niba batarayabona barakihanganye baragukina, kubera ko umutoza Robertinho ari ba update wari gukora ari gukina. Ese igihe noneho bizaba byanze? Nta muyobozi bari kubona, nta muyobozi uri gukora, bari kubona ku bibuga cyane mu myitozo, bari kubona cyane cyane kwa ya match mikare kuma muri championa. Ese bizarangira gute? Ngabo Robeni ne Adrien na Claude muhawe n'Imana, abangaba nibo bazabyimba leo? Icyo ni ikibazo. Adrien wenda ni umunyamafaranga azakubita hirya rebo akarimo mu nkangara cyangwa se muri kese abahereze, azabikora kangahe? Iki gihe cy'amatora kigiye kuba birakomeye cyane. Ejo nabonaga abanyarwanda benshi babaza uyu ministre wa siporo, kamubaza Richard, kamubaza se Rayon Sports uyibona ute? Ese ntiyakagombye kuba igihe kigeze yakagombye kuba yagurishwa? Ni ibintu bagiye bamubaza rwose, bazo byinshi cyane bagiye bamubaza. Ariko se birarangira bite ibi bya Rayon by'ubuyobozi butari gukora? Namenye Patrick yarasezeye, ariko ntago arasezera kuko igihe cyabo bakagombye kuba bakora, kuko nta wamusimbuye, nta mumusimbuye wagiyeho, perezida nta wamusimbuye twegeze turabona. Icyo gihe kitara igihe batara manda ya bitararangira bakagombye kuba bari gukora, none nta n'umwe uri gukora, nta n'umwe ugera ku kibuga. Arabavuga ko Jean Fidèle ubwe yari yageze ikibazo cy'uburwayi, ariko se ibyo koko nibyo? Niba arwaye se koko abantu barabizi? Abo bakinnyi bazi ko neza arwaye, niyo mpamvu atari kugera ku kibuga? Abakozi bandi nk'abatoza barabizi? Ibyo byakagombye kuba birahagaragara, nabyo bimenyekana. Niba arwaye koko agasurwa, byaba ari ikibazo. Ariko abaye atarwaye wenda yibereye mu zindi gahunda ze, byaba ari ikibazo cyane gikomeye cyane. Buriya ikipe itagira umuyobozi, umuyobozi utari gukora, byaba ari ikibazo gikomeye cyane. Uyu namenye nawe ntakore, byibuze niba yarademisiyoniye, niba yaravuye mu ikipe ariko adategereza hakagira abandi bamusimbura, igihe bakoranye handover, bahanye ihererekana bubasha ryo, bibuze akavuga ati byararangiye ibyanjye, nabonye unsimbura ari mu kazi. Aho ngaho ukavuga ati twakuririzinze wagiye, twakurekuye wagiye. Ariko niba nta wundi uragusimbura, iri foke ugomeze ugakora ibikorwa bya ekipe, ibyo bagushyiriye mu mwanya wa ekipe. Nibyo twagenda tuvuga kuri Rayon Sports. Gusa imyitozo iri gukorwa, Robertinho anane uyu ayabanga bari gukoresha imyitozo, rwose bimeze neza mu kibuga, urabona ko bari active. Ariko Haruna Niyonzima barangije gutandukana,
hari amafaranga bivuga ko ngo bari baramwemereye atabonye miliyoni ejo twabonye Super Eagles ikipe y'igihugu ya Nigeria yinjira mu mujyi wa Kigali Kanombe izanwa n'indege ese iyi kipe twabonye ikomeye ikubita bene yikusanze bene ni Nigeria yakiye iraza bayise bayitsinda ibitego bitatu rwose ni ibitego byinshi ikipe irakomeye cyane ifite nimero 22 aravuyanga yatsindanye igitego abadefanseri bagera muri bangahe nimero 7 wawe yatsindanye igitego abakinnyi bagera muri ba batano baba defanseri aravuyanga arakatarakata aragenda kubita ishot abadefanseri yabacitse yabavuyemo mu mukinnyi ubona ko he ba anje mutsinzi ba gakomeye cyane afite akazi gakomeye cyane bano ba defanseri ba Mavubi ese ikipe ya Mavubi igomba gukora ite kugira ngo noneho yitware neza kurushaho ndabonaga ubita Claude muhawe n'Imana Claude ni umwe mu bashyushya rugamba n'abavugizi babafana nabonaga avuga ati twebwe turacyakeneye abantu bashobora kudutera akanyabugabo no kudukongerera imbaraga avuga ati twahombye abakobwa buriya muri basket na vuri ikintu baturusha nicyo no kuba bafite abakobwa beza bakaza ku kibuga abantu bakaza no gufana bagiye no kwirebera nabo bakobwa ari abantu badakunda football ariko kubera ko abakobwa bahari akaba aricyo kimukurura aranavuga ati rwose ndifuza aba bantu bakurikira reka wumve gatoya ko muhawe n'Imana Jean Claude abivuga Lorenzo kwizigira ni ibintu koko byari bikuye kuri stade noneho muvoma y'abantu bakongera kubona abanyarwanda bose buzura stade ejo saa 9 stade ikaba yapfutse nk'ikipe iri gutanga noneho ibyishimo kuza ikangananya ashobora kuza bakanganya nayo rero ni ibintu twagenda tuvuga gusa ibyo nabyo birakeneye ko hakorwa ubukangurambaga hatumirwa abantu kuri stade nabo bakaza kuri match z'abagabo nazo zikaba zifite abafana bahagije nibyo twagenda tubabwira ikindi twavuga ko hari umuntu urwaye uyu Marayika wa Rayon ufana Rayon Sport cyane umwe mu bashyushya rugamba ba Rayon ararwaye cyane bose abafana ba Rayon n'abandi b'inshuti za Rayon Sport bakamusuye akava hari kwa muganga amahoro cyo nicyo twagenda tubabwira hano mu biganiro byacu narababwiye ngo ibiganiro byacu nakagaruka gusa ku munsi w'ejo Amavubi turayifuriza intsinzi abakinnyi turabwira ati mukora iyo bwabaga match intsinzi ziboneke cyo twababwira nuko update buri kantu buri nguni buri kintu cyose kiri bube hano turaza tukibabwira hano kuri Panda TV Rwanda amakuru yacu nakagaruka nge nitwa SP Panda cyangwa se unyite Panda amazina yose na yanjye ubundi tujye tubana ku makuru y'imikino ciao nakagaruka.